Igihe kimwe rero habayeho umwana muto w'umuhungu iwabo bari abakire cyane. Umunsi umwe se aratekereza aravuga ati ariko uyu mwana uhora hano mu rupango, uyu mwana azamenya ubuzima bwo mu cyaro bigenze gute. Saza gufata rwose umunsi umwe aravuga ati reka uyu mwana mutembereze, amujyana mu cyaro ashaka kumwereka uburyo abakene babaho. Urumva se umwana yifuzaga yuko umwana nyine areba ukuntu abakene babaho, akura azi yuko n'ubwo buzima bubaho. Bibe byanamusigira isomo. Baragiye bamara iminsi irindwi bari kwitegereza uko icyo cyaro kimeze, uko abakene babayeho. Nyuma rero baza kugaruka se abaza umwana we ati ngaho mbwira uko urugendo rwagenze, urugendo warubonye ute ko witegerezaga cyane? Umwana ati narabibonye byose papa. Saramubaza ati ngaho mbwira rero mu buryo burambuye uko wabibonye. Umwana aratangira abwira se ati dufite imbwa imwe ariko bo nabonye bafite imbwa enye, dufite pisine hano mu rupangu ariko bo nabonye bafite uruzi rutagira iherezo, dufite amatara ahenze yaka nijoro ariko bo nabonye bafite inyenyeri nyinshi zibamurikira nijoro, dufite jaride ariko bo nabonye bafite ishyamba rinini, dufite ubutaka butoya twikingiranamo buri munsi ariko bo nabonye bafite isi yose mu biganza byabo, tugura ibyo kurya ariko bo babifite mu mirima yabo, dufite abarinzi ariko bo nta barinzi bakeneye kubera ko bararindana hagati yabo. Se yumvise raporo umwana muhaye yumva n'inkazi, ntiyagira ikindi arenzaho. Umwana ahita amubwira ati papa wakoze cyane kunyereka uburyo ari twebwe ahubwo dukennye cyane. Ahita abwira se ataho kuguma kwikingirana muri aka kazu gato waretse nkajya kwibera aho isi yose nyibona mu biganza byanjye. Uyu mwana rero nawe yakwigisha isomo rikomeye, ubundi umwana abaho byuzuye. Nigeze kubabwira yuko burya nta kintu umuntu mukuru akwiye kwigisha umwana, ahubwo umuntu mukuru akwiye kwigira ku mwana. Ari umuntu mukuru n'umwana ninde ubaho byuzuye? Ubaho byuzuye ni umwana. Ninde munyakuri? Ni umwana. Umwana ni umunyakuri. Ninde unezerewe? Ni umwana. Ninde ubabara bigahita birangira? Ni umwana. Ninde udahangayitse? Ni umwana. Abana babaho ubuzima bwuzuye, babaho ubuzima bwuzuye aho kugira ngo abe ari twe tubigisha, nibo bakabaye batwigisha. Hari ibintu byinshi babona twebwe tudashobora kubona kubera ko bo babaho byuzuye, aho kwibaza ku bintu babibamo. Umwana rero ashobora kuba igisobanuro cy'ubuzima nyine burangwa n'amahoro mu buryo umwe cyangwa ubundi. Mu buzima bwacu rero ubukire bwa mbere ni umunezero, kandi umunezero ntupimirwa mu bikoresho bihenze utunze iwawe. Ubukire bwa mbere ni amahoro, kandi amahoro ntapimirwa ku mitungo ihambaye ufite. Buri kimwe cyose ushaka kunguka uzacyunguke mu buryo burimo amahoro, uzacyunguke mu buryo burimo umutuzo. Abantu benshi babuzwa amahoro no gushaka ibya mirenge ku ntenyo. Ubundi amahoro ntagurwa, ariko iyo uhatirije ugashaka kuyagura nayo araguhenda bikanarangira utanayabonye ya nyayo. Ni kimwe n'ibyishimo, ibyishimo ntibigurwa ariko iyo uhatirije ugashaka kubigura biraguhenda bikanarangira utanabonye ibyishimo bya nyabyo. Ni kimwe n'urukundo, urukundo ntirugurwa ariko iyo uhatirije ugashaka kurugura ruraguhenda bikanarangira utanabonye urukundo rwa nyarwo. Burya kubona umuntu wawe wa nyayo muhuza ni ibintu byikora, ni nk'ubufindo ariko iyo uhatirije ugashaka kurugura iyo uhatirije biraguhenda ntunabona umuntu wa nyawe. Ubukire bwose rero wagira aho kuri iyi si ujye umenya ko nabwo bukenera amahoro, bukenera amahoro. Kandi burya ibyishimo ushobora gutekereza ko umuntu wenda ufite amazu runaka ugenda mu mamodoka ahenze ari unezerewe. Nigeze kubabwira ko umuntu utagira amenyo atekereza ko uriya ufite amenyo yuzuye mu kanwa ke ari we muntu unezerewe cyane ku isi. Ni kimwe n'uko ugenda n'amaguru atekereza ko uri mu modoka ari we muntu unezerewe cyane ku isi, ari we muntu ufite amahoro.
Ya mahoro rero nta kintu na kimwe gishobora kuyasobanura mu bifatika. Ahubwo amahoro ni amahitamo. Guhitamo ubuzima bwuzuye amahoro. Ubutunzi nyabwo rero ni amahoro. Ubukire nyabwo ni amahoro. Zahabu iri mu kiganza itagira amahoro mu mutima. Irutwa kure n'ibiganza biri mu busa. Ariko biherekejwe n'umutima wuzuye amahoro. Ibintu by'agaciro mu buzima bwacu ni bya bintu amafaranga adashobora kugura. Ya nigeze kubabwira uburyo abahindu bizera ko nta mpamvu n'imwe yo kuvunwa n'ibintu urupfu rushobora kukwambura umunsi umwe. Iminsi y'ubuzima bwawe bwose ukayimara wiruka ku bintu urupfu rushobora kukwaka umunsi umwe mu isegonda rimwe. N'impamvu bo bahitamo kubaho ubuzima butabasaba ibintu byinshi kugira ngo babone n'umwanya wo kwita kuri bya bindi urupfu rudashobora gutwara. Ni ibintu bike urupfu rudashobora kukwaka. Ariko usanga umwanya wacu munini tumara turi kwiruka kuri bya bintu urupfu rushobora kutwambura umunsi umwe. Ibintu by'agaciro rero mu buzima bwacu ni bya bintu amafaranga adashobora kugura. Na mahoro, ni byishimo, n'ubwisanzure. Ya, ibintu bifite agaciro kurusha ibindi byose mu buzima ni bya bindi tudashobora gufatisha intoki zacu. Ahubwo ni bya bindi dufatisha umutima. Ni bya bindi bituma twiyumva neza. Niba nta kindi ufite mu bifatika ariko ukaba ufite amahoro muri ubu buzima, uri umukire. Kubera ko ubukire bwa mbere ni amahoro. Mu rugamba rwo gushaka ubukire, tujye twibuka ko n'ubukire nabwo bukenera amahoro. Mu rugamba rwo gushaka uburyo twateramo imbere, tujye twibuka ko iterambere ryose twageraho rigomba kuduha amahoro. Kugira ngo riduha amahoro rero nuko buri kimwe cyose twunguka tugomba kucyunguka harimo n'ubunyangamugayo. Kugira ngo ibintu tunze biguha amahoro nuko bishaka mu buryo burimo ubunyangamugayo. Ya, uzabona ko abantu benshi basigaye mu mitima yacu muri isi cyase muri buno buzima n'abantu batitaye cyane ku by'urupfu rushobora gutwara umunsi umwe. Ahubwo ni babandi bitaye cyane ku by'urupfu rudashobora gutwara, bitaye kuri ya mahoro yo mu mutima. Ya, gushaka ubuzima ni byiza, gushaka amafaranga ni byiza, ariko ntabwo burya umuntu akenera amafaranga menshi kugira ngo amuhe amahoro. Ahubwo kugira menshi cyane niko n'amahoro aguhunga, niba ariko nabivuga. Umuntu agera ku gasongero k'ubukire butakibasha kumunezeza, stress ari nyinshi, atakiryama. Hari umuhanga rwose wabyitegereje arabivuga, uko uzamuka mu ntera niko n'amahoro aguhunga. Ahubwo imihangayiko ikakwegera cyane. Uko wakwiruka ku butunzi kose rero ujye uzirikana ko ubutunzi bwa mbere ari amahoro.